Basi kubitekereza mu gihe wowe wakoresheje ubukwe, ntuduhamagare, ntutumire inshuti zawe, ubwo nyine wowe uzatwibagirwe. Rekera aho ngaho. Ariko ubundi muzehe, ubona wowe ubundi mu by'ukuri iyo urimo uragitegereza ukomeze gutya, ubona ngira ari nkwiye kuba nabyarwa n'umuntu nkawe? Waje. Wowe genda, ndaje mu kanya. Tugiye kugukuza, uba uzi ko twatetse bikeya. Dore uko kimeze. Bakuroga barakaburya, ariko umuntu wandogeye umwana nako icyoye. Ibyo utumagura ni ibiki mu rugo rwanjye? Si ubundi yewe, reba uriya rero hasi muriya bakoze none amusimuka byamugendekeye bite? Mukamana yamusomye mu cumu, aho njya nkibaza ko soko mushaje kuko yagenze bitera.